Amahoro y'Imana, umugisha Imana itanga ubane namwe mwese abadukurikiye muri mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, mwese nimugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Uyu munsi turashima Imana ko Imana yabanye natwe ndetse ikatugirira neza, bukaba bwakeye turi amahoro. Mwe bwakeye bute? Nizere ko namwe ari amahoro. Nkuko mubibona kuri kamera zacu, twagira umugisha wo kongera kubana na Solange mwakunze, kandi Solange umuhanuzi w'Imana. Uraho neza Solange? Muraho neza, murakomeye. Yego. Turaho turashima. Reka ngo se kugira ngo ngire usuhuza abakunzi b'Imana Irahari TV. Ndabasubije mu izina rya Yesu, kandi mbifurije mbasabiye ikintu cyitwa umugisha kubwo urukundo banyereka. Njye barankunda pe. Yego. Kandi nanjye ndabakunda, ariko mbasabiye umugisha. Umugisha ujya uba mu kazi bakora, umugisha ujya uturuka ku bana babo, kandi n'uw'Imana itaramuha nizeye ko izamumuha, kuko nicyo natwe tuba turahadusengera kugira ngo Imana igera ku bantu bayo. Yego. Yego, reka ngusabe ubwo umaze kubasuhuza, reka rero ngusabe kugira ngo usenge Imana. Yego. Mana Data wa twese mwiza, uri Imana ifite imbaraga n'ubutware, uri Imana y'amahoro, uri Imana yo kwiringirwa uri rubasha. Reka uyu munsi wa none nongere ngushimire Kristo, uba waturamukije ukaturamutsa amahoro. Ndabizi neza ko n'abandi bari muri bya bihugu baryamye aya masaha, nzi ko nabo uri bubabyutse amahoro, nk'uko natwe uba watubyukije amahoro, tugatambuka bikemera, tukagenda bikemera. Imana ishimwe cyane. Rero tayasiri ngaho nyemerera nyiringabo Imana ururuka kubana natwe muri aka kanya tugiye kuzamura ijambo ryawe, tugiye kuvuga gukomera kwawe, tugiye kuvuga ineza yawe. Ngwino ubane natwe Yesu w'i Nazareti, naba ari njye Kristo, ahubwo aba ari wowe Yesu, aba ari wowe ufite icyo ubwira ubwoko bwawe. Njye ntacyo nabona, ariko uragifite. Ni wowe ukiza imitima y'abantu, ni wowe ukiza uburwayi butandukanye. Nyemerera ururuka ubane nanjye, kandi ubane n'umukameramani turi kumwe, nawe umwuzuza umwuka wera. Kuba turiho ni ukubera Imana, ni ku muririmbyi yaririmbye, haravuga ngo kuba turiho ni ukubera Imana, kuba tugenda ni ukubera Imana, kuba twambara ni ukubera Imana, kuba turya ni ukubera Imana. Ibyo byose bibaho kuko hari wowe, kandi bibaho abanzi bacu batabishaka, ariko waravuze ngo nitubeho tubaho. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyemerera cyane rero, musabye umwuka wera umanukira ahantu, kandi witamurure nk'Imana. Urakoze nyir'ubutware, urakoze nyir'icyubahiro. ndabona utabara abana bawe. Rerebo tayasiri, abantu baguye abantu barananiwe, abantu bafite ibigeragezo bitandukanye, ariko Yesu w'i Nazareti waravuze ngo wowe, ngo abakwiringiye ngo bameze nk'umusozi Siyoni utabashwa kunyeganyezwa. Ngwino utabara ubwoko bwawe, bwa bundi uri kunyereka bwaguye umwuma. Ndabona ukiza indwara zitandukanye. Rerebo tayamando yasikajezi, kiza rwose Kristo. Ngwino ukize uwo muntu uri muri Canada urwaye uburwayi bwo mu nda. Rerebo tayasiri, wa mubyeyi we niwakire gukira kw'Imana, bitarurwamyeho Uwiteka yabibonye. Rerebo tayamando, waba ubifite mu rugo rwawe, Yesu yabibonye, amanukiye kugukiza kandi agukuyeho ibisazi. Rerebo tayamando, Imana igeze mu bigo birimo abasazi. Rerebo tayamando, yaba ari mu gihugu cy'u Rwanda, yaba ari mu bihugu bitandukanye, Yesu arahageze aje kubakiza. Rerebo tayasiri, nimwakira ubutabazi bw'Uwiteka, dore ko ari buvuganye namwe. Shalom, shalom, shalom. Imana ishimwe cyane, kandi nzi ko Imana ibakunda, nzi ko Imana ibitayeho. Imana yacu ntabwo izatureka, nubwo abanzi bacu batuvuga cyangwa ntibatuvuge, ariko Yesu we ntazatureka. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya.
mu ijuru dufite ubutware dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye. uyu munsi murambabarira cyane, nazanye ikintu cyitwa umwuka w'Imana. hari Imana ije gukiza abantu, yaba imitima, yaba hari abantu bananiwe, Imana ishimwe. uyu munsi mfite munsi yo ku Mana. Imana yanyeretse ibintu byinshi, mbona Imana iri gukiza abantu benshi, kandi ni ukuri mfite umwuka w'Imana uyu munsi. murambabarira pe, kuko ubu simbizi. buriya nije mu buhanuzi nzana munsi iyo mbona Imana iri gukora ibintu, kandi biba bihari pe, biba bihari, kuko Imana yacu yiteguye gukorera abantu bayo. hari abakobwa bari kurira babuze uko bashaka, kandi Imana ifite abasore benshi beza igomba guhereza abakobwa. hari abafiyemeri beza Imana igomba gutabara, bagomba kubona abagabo. uyu munsi mbese bafite mesaje nyinshi, murambabarira. ndabizi ko uyu munsi turi bukorane n'Imana neza, kandi zikibara hari ab'Imana iri butabare. buriya nazanye amarira kuri kamera, nibwo bwa mbere bimbayeho, ariko nzi ko hari icyo Imana iri bukore kandi gikomeye ku buzima bwanyu. reka twikomereze uwo muririmbyi, nako kaba gaciyeho. mu ijuru dufite ubutware dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye. ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwe igihugu yadusezeranije. haleluya, amina amina, haleluya, amena. Imana ishimwe cyane. umukiza azahanagura amarira yacu, niko umuririmbyi yaririmbye. haravuga ngo azaduhanagura amarira. hari ya marira twarize abana b'abantu babona, hari amarira twaririye mu buriri, Imana ishimwe cyane. hari amarira waririye mu buriri mubyeyi, wa mupapa, hari amarira warize nyamara abantu ntibayabona. ariko Yesu arambwiye ngo ayo ngayo, ngo ariko ku musaraba. haleluya, Imana ishimwe cyane. Yesu yarayabonye, ntabwo Yesu mubwiye ngo ntabwo yayabonye, ngo ariko umukiza azahanagura amarira yacu twarize. ni ukuri ntabwo Yesu azarorera kuduhanagura amarira. reremota yasirijezi yarabibonye Kristo. sinareka kukubwira ngo ntabwo Imana yarabibonye mubyeyi. Imana yarebye uburwayi ufite, Imana ishimwe cyane. yarebye uburwayi ufite umaranye igihe kinini, Imana yarakubonye. ibigeragezo umaranye iminsi urimo ugendana nabyo, nyamara icyo gihe wari ufite amarira, ariko Yesu aje kukubwira ngo yarabibonye. ntabwo Yesu atabibonye, humura, Yesu yarakubonye. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. ngo ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. n'ahandi ni kuri Yesu, n'ahandi nta wundi ugomba kuduhoza uretse Yesu wenyine. Imana ishimwe cyane. wowe uri i Burayi, wowe uri kunyumva,
Ererebota ya siri, Imana ishimwe cyane. Nubwo wabuze ibyangombwa ariko Yesu aje kuguha gakondo, aje kuguha ibyangombwa by'umugisha. Nyamara yamarira warize Yesu yarayabonye, nyamara kagahinda wagize Yesu yarakabonye. Ntago nareka kukubwira ngo ntago Yesu atakabonye, Yesu yarakabonye. Niyo mpamvu yururutse ku buzima bwawe akakurengera kandi akagutabara. Imana itugirire neza. Reka dusome ijambo riri muri Luka, twumve icyo Uwiteka Nyiringabo Imana uyu munsi ari buvugane natwe, kandi nyamara hari ubutabazi bwawe. Dusomere inshuti y'Imana. Yego, reka nze. Yego, Reka nze turebe muri duhere ku murongo wa 5. Luka 19, duhere ku murongo wa 5. Twumve icyo Uwiteka Nyiringabo Imana ari buvugane natwe uyu munsi, kandi nzi ko ari buvugane natwe iby'ubutwari. Yego, usome urangurure ijwi kugira ngo abadukurikiranye batwumve neza, bumve icyo Uwiteka ashaka. Yego, Luka 19, uhere ku murongo wa 5. 19:5. Yego. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ahageze arararama. Ngo Yesu ahageze arararama, aramubwira ati Zakayo ururuka. Aramubwira ati Zakayo ururuka. Imana ishimwe cyane. Amen. Yesu yarahageze. Yesu agere mu bucuruzi ufite uyu munsi. Yesu agere mu burwayi umaranye igihe kinini. Yesu agere mu bibazo umaranye igihe kinini. Imana ishimwe cyane. Yesu agere ku bushomeri ufite uyu munsi. Haleluya. Arangije aramubwira ngo Zakayo ururuka. Kandi Zakayo yari umugabo mugufi, ntabwo yari umugabo muremure. Ntabwo Yesu yarebye, ntabwo Yesu areba aho tuvuka, ntabwo Yesu azareba mu muryango, ntabwo Yesu azareba mu itorero usengeramo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Yesu nakenera kugutabara, ntabwo ibyo byose azabirebaho. Imana ishimwe. Komeza tugende. Ururuka vuba. Ururuka vuba. Kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Kuko uyu munsi, haleluya, rerebota ya siri, Yesu arari wawe. Nubwo bumvaga ko Zakayo ari umunyabyaha, ariko Yesu aramuzi. Kubera icyo yavuze ko ari burari we, hari ibyo yabonaga afite, hari ibibazo yabonaga afite, hari ibyo yabonaga agomba kumukizamo. Arangije aragenda ajya kwa Zakayo. Komeza usome. Yego. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Amwakira anezerewe. Haleluya. Ntabwo yigeze amusubiza inyuma. Yamwakiriwe anezerewe. Yego. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati yego, dore agiye gucumbika ku munyabyaha. Abantu bose bamubonye baravuga ngo agiye gucumbika ku munyabyaha. Ntabwo Yesu naza kugutabara, ntabwo azareba mu muryango wavutsemo. Yesu naza kugutabara, ntabwo azareba muri ya mikorere uri gukora ngo babandi, ntabwo azanyura muri, ntabwo azareba ku magambo bakuvuzeho. Imana ishimwe cyane. Nubwo bakuvuze ntabwo Yesu azabire, nubwo bakumanikiye amatangazo ntabwo Yesu azarebye ibyo ngibyo. Imana ishimwe. Komeza. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu Kristo, umwami Yesu ati yego, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Zakayo yaramaze kwemerera Imana. Zakayo ntacyo, kubera nawe yumvaga ko Yesu atakwinjiriwe bitewe n'uko yari ameze. Yego. Yarirebaga akisuzugura, akavuga ngo ndi muntu ki.
ndi muntu ki Yesu yakwinjira iwe ntabwo Yesu ibyo azabirebaho ntabwo Yesu azareba ngo uri umukene ntabwo Yesu azareba ngo nta butunzi ufite ntabwo Yesu naza kukurengera ntabwo azakureba ngo ese ngo ndi mugufi ngo cyangwa ndi muremure ntabwo icyo Yesu akirebaho haleluya Imana ishimwe cyane hari ibyo Yesu hari ibyo yari yarambuye abantu hari ibyo abantu bakwambuye Imana ishimwe Imana ije kukugarurira uyu munsi wa none hari inyenyeri zawe abanzi batwaye Imana ije kukugarurira Imana itugirire neza ntabwo Imana izareba ngo ese ngo cyangwa nguriya mugore ngo niwo kwa runaka ngo se ngo ninde hoya ntabwo icyo Imana izakirebaho nshuti yanjye iyo Yesu yaje gutabara aba yaje kandi wumve ko Yesu yageze iwawe Yesu wageze kwa Zakayo ari umunyabyaha abantu bavuga ngo kuki ngo agiye ntabwo Imana yitaye ku magambo y'abantu Yesu naza kugutabara ntabwo azareba ku magambo y'abantu ntabwo azareba ku matangazo bakumanikiye muri karitsiye utuyemo Yesu naza kugutabara ntabwo azareba ngo mu kazi ngo bari kunyanga ngo kubera iki ngo ndisuzugurwa hoya ntabwo icyo Yesu ari cyo azaza kurebaho Yesu naza kugutabara ntabwo ibyo azabirebaho wazaza gutabare kandi yarangije gutaha iwawe Imana ishimwe cyane Imana itugirire neza komeza komeza hepfo gatoya yego kandi nari ngeze ku 9 ku 9 nari ngeze ku 10 wari ugeze ku 10 yego komeza kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka pardon Luka 19 ku murongo yego wa 10 wari ugeze ku murongo wa 10 yego kandi yego Yesu aramubwira ati uyu munsi ni 9 Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Aburahamu haleluya Imana ishimwe kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye mwakire neza ijambo ry'Imana ngo Yesu nsubirira kwikena ngo Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Aburahamu 10 kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye amena haleluya amena Yesu nashimwe Yesu yaje gushaka wowe ntago kandi agakiza karangije haleluya Imana ishimwe cyane Imana ihimba Yesu yarangije kwinjira iwawe Yesu hari ibyo yazanye hari ibyo wari warabuze hari intambara wari ufite izo zatumye unanirwa ariko Yesu yarangije kwinjira iwawe Imana ishimwe cyane rerebo tayasiri Yesu agarutse ku buzima bwawe bya bindi wabonaga bidashoboka bigiye gushoboka kubera Yesu yarangije kugera iwawe bwa burwayi wabonaga waburiye igisubizo Yesu yarangije kugera iwawe za ntambara warwanaga nazo za buri munsi Yesu yarangije kugera iwawe Imana ishimwe cyane za manzi ufite mu nkiko Yesu yarangije kugerayo Imana ishimwe rerebo tayasiri yarangije kuhagera hari ibyo Yesu aje gusinyura hari ibyo Yesu aje gutesha agaciro Imana ishimwe cyane rerebo tayasiri Yesu arakubwiye ngo yageze iwawe iyo Yesu yageze iwawe ibintu birasobanuka iyo Yesu yageze iwawe abakurwanyaga baraceceka babandi baguhigaga bari bagufitiye ishyari Yesu yageze iwawe amashyari ararangira mutabazi bukaboneka iyo Yesu yageze
yageze iwawe Imana ishimwe hari ibyo washyize ku isoko bibona abaguzi haleluya Imana ishimwe Yesu yageze iwawe ibyo bakwambuye barongera bakabigusubiza Rerebota ya mando yasikaje zimora hari bya bindi bakwambuye rya jambo bakwambuye mu miryango rya jambo bakwambuye mu kazi ariko Yesu arakubwiye ngo arabigushubije Rerebota ya mando yasikaje Nyiringabo Imana ari kukubwira ngo arabigushubije n'ubyakire Rerebota ya mando yasika Yesu yuriye indege ageze mu bihugu bitandukanye yewe wabuze ijambo Yesu arariguhaye mu gihugu uhagazemo Imana ishimwe cyane Rerebota ya mando yasikajeze nambara zirarangiye urusaku rurarangiye mu matwi yawe Rerebota ya mando inzogera zakuvugiragaho zirarangiye uvuga ngo se mbaye uwande uvuga ngo se nzageza hehe ariko Yesu arakubwiye ngo ageze iwawe aje gusobanura ibidasobanutse ku buzima bwawe Rerebota yasirije zimora takaya mando yasika nakubwiye ngo Yesu iki gitondo yuriye indege ageze mu bihugu bitandukanye Rerebota ya mando Jezimora arakubwira ngo umaze iminsi ufite uburwayi butandukanye mu mubiri wawe Yesu arawukijije arakubwira ngo ndi Imana ikiza kanseri ati ngeze mu mabere yawe ngukijije kanseri wa mubyeyi we Imana irakubwiye ngo ngeze mu mara yawe we babaza amara Rerebota ya mando Yesu ari kukubwira ati dore ndayagukijije atayasiri mando yasika arakubwira ngo mwana wanjye humura ntabwo ugipfuye nubwo bashatse yuko wapfa ariko Yesu arakubwiye ngo ntabwo ugipfuye Rerebota ya mando Yesu ageze mu bitaro by'abarwaye kanseri Rerebota ya mando mu bitaro bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu bitandukanye nahageze ndi Imana ikiza kanseri hari abamagurukije mu bitaro bari baryamyemo njye Uwiteka mbakijije kanseri Rerebota ya mando yasika ndi Imana ikiza sida zitandukanye hari sida z'abadayimoni Rerebota ya mando hari ikiza za karande Uwiteka arababwiye ati yemwe ati yemwe abiringiye Uwiteka ati ndahari ati naho nagiye ati nje kuzibakiza atabanyiringiye atabo ndazibakijije ati kandi abanshakana umwete atabo ndazibavuye ati kuko ninjye muganga w'abaganga Rerebota ya mando yasika ati ndi Uwiteka ati ndururutse ati kandi yemwe abafite karande zo mu miryango ati mbakuriyeho karande Rerebota yasiri ati nkuyeho karande mu bana banyu Imana ishimwe ati ndi Imana ikiza ibisazi ati nyijije ibisazi ati mbakuyeho imitwe itandukanye Rerebota ya mando ati urwara umutwe uko bwije nuko bukeye ati nufate mu ruhanga rwawe ati nufate ku mutwe wawe ati ndangije kugukiza ati nkukuriyeho ibisazi Rerebota ya mando yasikajeze ati ndi Imana iruhura abarushye n'abaremerewe ati nje kubaka ingo zasenyutse Rerebota ya mando yasika ati nje kubaka ingo ati zasenyutse ati we bakumanikiye amatangazo ati bayamanitse mu kazi ukoramo atayo ndayamanuye Rerebota yasiri ati bamanitse amatangazo muri karitsiye utuyemo ati dore ndayamanuye ati mbereye umunsi wa none ati nkugiriye neza kandi ndagutabaye Rerebota ya mando yasika ati nawe wa mugabo wataye urugo ati ntugarukiraho Rerebota ya mando ati kandi waramenye Imana warasenze ati yewe
ati ndi Uwiteka ukugaruye erebota ya mando ya sikagezi, ati ndi Imana iruhura abarushye, ati namwe abarushye n'abaremerewe ndabaruhuye, ati ndi Imana yambika, ati hari abo nambitse erebota ya mando, ati hari abo ngaburiye, ati yemwe mwabashonje mwe, ati nanze ibiryo by'umugisha, ati kandi by'umumaro erebota ya mando ya sika, ati hari abo nyenyuruje ndabakenyeje, ati nawe umaze igihe kinini usuzugurwa, ati dore nkushubije mu kazi, ati nawe wirukanywe mu kazi, ati niwongere ufata amadosiye, ati nongeye nkushubije mu kazi, ati kandi nkugiriye neza, ati ndagutabaye kuko ndi Uwiteka, ati nyamara ndakurengeye. Iteka aravugana namwe, ati nimwakira amahoro yanjye, ati kuko nanze amahoro mu mitima yanyu. Shalomo shalomo, ati kandi ndi Uwiteka wavuganaga namwe ayo magambo. Amen amen. Haleluya haleluya haleluya. Yego. Imana iguhereza umugisha. Yego, ndawakiriye. Ya. Ndafashijwe. Nanjye ndumva mpembutse. Yego, ni byiza cyane guhemburwa n'Imana. Uyu munsi nari mfite ibintu byinshi, ariyo mpamvu abantu bazambona ndi kurira. Buriya iyo umwuka wanjye waje cyane, ngira munsi y'ibyo bikaza, sinenda aho biturutse, ariko nzi ko hari abantu benshi Imana itabaye, kandi nzi ko hari abantu benshi Imana ikijije. Hari abantu benshi bamaranye igisuzuguriro kinini ku musozi, kuko Imana yo yari yiteguye ko ugomba kubatabara kandi ikabarengera kandi ikabakiza by'ukuri. Yego. Aba umuntu ashobora kwifuza gusengana nawe cyangwa kuvugana nawe, nimero rutambutse, nimero yawe ya telefone. Nomero yanjye ni 0795978007. Iyo nomero wayimboneraho kuri WhatsApp, yaba guhamagara, yaba WhatsApp, nta kibazo pe, ndahari. Mwakoze cyane bakunzi bacu kubana natwe. Uyu ni umukozi w'Imana, tuzakomeza kubana nawe. Uretse ko hari igihe tumubura kubera gahunda nyinshi z'amasengesho, murumva ko nijwi none asigaye afite ijwi nk'iry'abagabo. Ijwi ryanjye ryarahindutse. Imana ibaho umugisha kubwo kudushyigikira. Murakoze.